Oh haleluya, abakunzi ba Naweza. Yesu ashimwe cyane. Pasika nziza kuri mwese. Haleluya, umwami wacu yarazutse. Ntabwo akiri mu gituro, yarazutse Yesu. Haleluya. Nizeye ko namwe muguwe neza mu kubaho kw'Imana. Ibi bihe bya Pasika nzi neza ko bibaguye neza aho muri hose, abakunzi ba Naweza. Mwami Imana abahe umugisha, abadukurikira mwese. Ndashima Imana ku bwanyu, ko Imana yabampaye ngo dufatanye umurimo mwiza w'Imana. Ndabibona ko mukurikira ijambo ry'Imana, comments ndazibona. Hari abampamagara, hari abamvugisha. Uwiteka abahe umugisha. Umuhati wanyu ntabwo ari ubusa ku mwami. Ni byiza ko tugira umwete wo gukunda Imana. Abankurikira rero, inshuti zanjye, abo dufatanye umurimo bari hirya no hino, ba mamatanya n'abandi bose aho muri hose, shalom shalom. Mwami Imana abahe umugisha kandi abahaze mu byifuzo byanyu byose. Haleluya. Yes, uyu ni umwanya wacu kandi mwiza wo kuganira ku ijambo ry'Imana. Ariko nari mbanje kubabwira ko muri abagaciro, muri abagaciro cyane kuri uyu muhamagaro, muri abagaciro cyane. Ndabizi ko ijambo ry'Imana namwe kuryumva ni umugisha kuri mwe, ariko urabizi nshyizeho umwete n'imbaraga zo gutegura ijambo ry'Imana, ntihagire urireba cyangwa urikurikira, ntihagire uwo ryubaka, ntihagire uwo rifasha ngo mbimenye, byambabaza cyane. Ariko kuba hari abo rigirira umumaro ni ukuri bisubiza intege mu bugingo bwanjye, kandi bigatuma dushobora kugira imbaraga zo gukorera Imana. Muhabwe rero umugisha, muhabwe umugisha, muri abantu b'ingenzi cyane. Uyu ni wa munsi kandi rero ni wa mwanya wacu wo kuganira ku ijambo ry'Imana. Imana ishimwe kwidutekerezaho ikaduha ibyo kurya bya buri munsi. Ijambo ry'Imana ni umutsima w'ubugingo. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu rero turikunda, niyo mpamvu duhora dufite inzara n'inyota byo gushaka ijambo ry'Imana. Kandi nzi neza ko namwe mukunda ijambo ry'Imana, kuko ndabibona ko murikurikira. Uwiteka rero abahe umugisha. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riri hano mu gitabo cya Esaya. Haleluya. Riri mu gitabo cya Esaya ibice 53. Ijambo ry'Imana rifite umutwe w'amagambo uvuga ngo hashimwe Yesu watwitangiye. Hashimwe Yesu watwitangiye. Twebwe twari abanyabyaha, Yesu akaza akatwitangira, akaba inshungu y'ibyaha byacu, agatanga igitambo kingana kuriya, agapfa urupfu rw'agashinyaguro bene kariya kageni, akabambanwa n'abambuzi, agasuzugurika, agatukwa, akambikwa ikamba ry'amahwa, akababazwa uriya mubabaro ungana kuriya ku musaraba kubera yewe nawe. Hashimwe Yesu watwitangiye. Haleluya. Oh haleluya, hashimwe Yesu watwitangiye, akikorera ibyaha byacu n'ubujyaha bwacu bwose. Iyo bitaba Yesu, njya ntekereza ngo ariko iyo bitaba Yesu jewe nakabaye ndi hehe? Ariko se mwene da, wewe wakabaye uri hehe iyo bitaba Yesu? Hashimwe Yesu. Fasha aho uri hose dufatanye gushima Yesu. Hashimwe Yesu watwitangiye twebwe abanyabyaha. Hashimwe Yesu watwitangiye agatanga umubiri we kuba igitambo kubera ibyaha byacu. Hashimwe Yesu. Hashimwe Yesu mwene data. Hashimwe Yesu watwitangiye ngewe nawe. Hashimwe Yesu. Uko ubyibutse jya ushima Yesu kuko yarakwitangiye. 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 Haleluya. Ariko Mana, Yesu ni umwami w'abami, ni igitare cy'amahanga, ni umwami mwiza. Yaratwitangiye. Ariko tekereza umubabaro yagize hariya ku musaraba, ashinyagurirwa n'abo yaje gucungura, ashinyagurirwa n'abo babanye, n'abo yagaburiye, n'abo yakijije indwara, n'abo yagiriye neza, baramushinyagurira bene kariya kageni kubera wowe nanjye. Hashimwe Yesu watwitangiye. Haleluya. Rero gusoma iryo jambo ry'Imana nyine ari nkubwiye ngo riri mu gitabo cya Esaya, ibice 53. Ubwo umusomyi wa Bibiliya wakwirukanka tukagendana tugasoma ijambo ry'Imana, igitabo cya Esaya ibice 53. Umutwe w'amagambo uravuga ngo w'iri jambo riri muri Esaya 53 uravuga ngo bahanura urupfu rw'umugaragu w'Uwiteka. Dore umugaragu wanjye azakora iby'ubwenge asumba abandi, azashyirwa hejuru akomere cyane, nk'uko benshi bamutangariraga, kuko mu maso he hononekaye ntihase n'ah'umuntu, n'ishusho ye yononekaye ntise n'iy'abana b'abantu. Ariko mu maso he harononekaye ntihase n'ah'umuntu, n'ishusho ye ntise n'iy'umwana w'umuntu. Kandi nyamara yari yambaye akamero k'umuntu, ishusho ye yagombaga gusa n'iy'umuntu, ariko ntabwo byari gushoboka kubera ukuntu yari yononekaye, kubera ukuntu yari yangijwe, kubera ukuntu yari yababajwe, kubera ukuntu yari ameze ari ku musaraba, ishusho ye yari yangiritse. Mwana we, uko niko azaminjagira amahanga menshi, abami bazumirirwa imbere ye, kuko bazabona icyo batabwiwe n'icyo batumvise bazakimenya. Amahanga azamenya ibyo atabwiwe n'icyo batumvise bazakimenya. Ubwo bazabona umwami wapfuye, wababajwe, wakubiswe, wahemukiwe, wasuzuguwe, azutse. Bazabitangara, bazabona icyo batamenye ko gishoboka kubaho. Ninde wizeye ibyo twumvise? Kandi ukuboko k'Uwiteka kwahishuriwe nde? Kuko yakuriye imbere ye nk'ikigejigeji, nk'igishyitsi cyumburira mu butaka bwumye. Ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro, kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza. Ni ukuri, ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza, kubera uko yari abayeho, kubera ubuzima yari arimo, kubera uko yari ameze, no kubera misiyo yari afite. Ntabwo yari afite ubwiza bwatuma tumwifuza, ntabwo yari uwo kwifuzwa Yesu, kubera ko yari yaraje kutwitangira jyewe nawe. Ashimwe Yesu watwitangiye twese. Ninde wizeye ibyo twumvise? Kandi ukuboko k'Uwiteka kwahishuriwe nde? Kuko yakuriye imbere nk'ikigejigeji, nk'igishyitsi cyumburira mu butaka bwumye. Ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro, kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza. Yarasuzugurwaga akangwa n'abantu, yari umunyamibabaro wamenyereye intimba. Yarasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso, natwe ntitumwubahe. Yarasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso, nyamara natwe yaje gucungura ntitumwubahe. Ntabwo yari afite ishusho yo kwifuzwa, ntabwo yari umuntu w'igikundiro, kubera uko yari abayeho n'ubuzima yari arimo. Ishusho ye ntabwo yari yo kwifuzwa, ntabwo yari afite mu maso nk'aho umuntu. Ariko Yesu we yikoreye imibabaro yacu, yarasuzugurwaga, yarahemukirwaga, yaranzwe, yaratutswe kubera wowe nanjye. Hashimwe Yesu watwitangiye. Murongo wa 4. Ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye, ariko twebweho twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahetamishwa n'imibabaro. Intimba zacu, imibabaro yacu, agahinda kacu, ibibazo byacu, bya bindi byawe byose uzi, bimwe wabwira abantu n'ibyo utababwira, n'ibyo yashinyaguriwe. Intimba zacu nizo yikoreye, imibabaro yacu niyo yikoreye, nibyo yashenjaguriwe. Nyamara twebwe twamutekereje nk'uwanzwe n'Imana, nk'uwababajwe n'Imana, nk'uwagiriwe nabi n'Imana kubw'ibyaha bye. Nyamara intimba zacu n'ibibazo byacu nibyo yikoreye, twe tukagira ngo ni ibyaha bye, ariko burya ni intimba zacu. Nubwo waheranywe n'intimba, nubwo waheranywe n'agahinda, intimba zawe yarazikoreye, nizo yashenjaguriwe. Ibibazo byawe nibyo yababarijwe, ibyaha byawe nibyo yababarijwe. Nyamara twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana, agahetamishwa nayo kubw'ibyo yakoze. Ariko yari umuziranenge mwene data, yari umuziranenge, yazize wowe nanjye. Ariko uyu mwami Yesu ntakwiye gushimwa? Hashimwe Yesu watwitangiye. Ariko yari afite urukundo mwami, Umwami yari afite urukundo mwene data. Hashimwe Yesu watwitangiye. Haleluya. Nubyibuka igihe cyose yumushima, yarakwitangiye, yatanze ikiguzi, yatanze igitambo, yarakwitangiye. Hashimwe Yesu watwitangiye, yatanze ubugingo bwe kugira ngo twe tuzabone ubugingo, atanga ubuzima bwe kugira ngo twe tuzabone ubuzima bw'iteka, ubugingo buhoraho. Haleluya, haleluya. Nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu. Igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye ntiyadukirisha. Twese twayobye nk'intama zizimiye, twese twabaye intatane. Uwiteka amushyiraho gukiranirwa kwacu twese. Yararenganye ariko yicisha bugufi, ntiyabumbura akanwa ke. Yararenganye ariko yicisha bugufi, ntiyabumbura akanwa ke, amera nk'umwana w'intama bajyana kubaga, cyangwa nk'uko intama icecekera imbere y'abayikemura, niko atabumbuye akanwa ke. Guhemurwa no gucirwaho iteka nibyo byamukujeho. Ariko mana, guhemurwa no gucirwaho iteka nibyo byamukujeho. Yararenganye ariko ntiyabumbura akanwa ke, acecekera imbere y'abamugirira nabi, ngo nk'uko intama icecekera imbere y'abayikemura, bakuraho bwa bwoya bwawe, iri aho icecetse. Kubera ko intama igira imico myiza, ntabwo ikubagana, ntimeze nk'ihene, iba iri aho icecetse ituje. Ngo nawe yarababajwe, arashinyagurirwa, arahemukirwa, ngo ariko ntiyabumbura akanwa ke, amera nk'intama uko icecekera imbere y'abayikemura, akuraho bwa bwoya bwayo. Ararengana ariko waraceceka, kubera ko yari afite misiyo agomba gusohoza. Kandi rero ngo igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, niwe wagombaga guhura n'icyo gihano, guhura n'ibyo bikomeye, kunywera kuri kiriya gikombe gisharira, kubabazwa no gusuzugurika kuriya, kugira ngo twebwe turonke amahoro. Nyamara ibicumuro byacu nibyo yababarijwe, yabaye incungu y'ibyaha byacu, aratwitangira, arababara, arababara, ageraho abira ibyuya by'amaraso. Mbega umubabaro, mbega umubabaro. Igihe kimwe ngo ari ku musozi Getsimani, haleluya, ngo ari ku musozi ababaye, afite agahinda, abona ibyo agiye guhura nabyo, abona igikombe agiye kunyweraho uburyo gisharira, abona umubabaro agiye guhura nawo, abona kubabazwa, gushinyagurirwa, guhemukirwa, nawe yaje kugirira neza. Ngo arabireba, kubera ko yari mu ishusho y'umwana w'umuntu, yari yambaye akamero k'umuntu, ngo umubabaro uramwica. Ngo aravuga ati umutima urakunze, umutima niwo ukunze, ariko umubiri uranze, kubera umubabaro wari umurenze. Mwene data, kwa kundi uhura n'umubabaro ukurenze, ukavuga uti birakwiriye ko mpesha Imana icyubahiro, birakwiriye ko ibi bintu mbinyuramo, ariko ndumva umubiri wanjye wanze, ndumva ntazabishobora, ariko umutima ukumva uguhata kubikora. Imana iguha imbaraga zo gukora ibyo Imana ishaka gukora, kuko nyuma y'ibyo hari umunezero, hari ukugirirwa neza. Nawe yaravuze ati umutima urakunze ariko umubiri uranze, kuko yabonaga ukuntu bikomeye, abona ukuntu bibabaje, abona ukuntu agiye guhura n'ibikomeye, ngo yumva umutima urakunze ariko umubiri uranze. Ngo agera aho abwira papa we ati data, data, iki kikundekesheje, nubwo naje narabyiyemeje, ariko birenze, ko ndeba birenze ubwenge bwanjye, ko ndeba birenze imbaraga zanjye. Ni nkawe yakavuze gutyo. Arangije abwira papa ati data, data, iki kikundekesheje, ko bikabije, ko uyu mubabaro urenze, ko uyu mubabaro urenze, ko uyu mubabaro urenze. Handura n'ibigeragezo ukavuga uti Imana kuki wabyemeye, kuki wabyemeye ko nyura mu bihe nk'ibi. Haleluya. Hari indirimbo abaririmbyi baririmbye ngo kuki wabyemeye, kuki wabyemeye Imana ko abantu bacu bapfa, kuki wabyemeye ko dusigara turi imfubyi, kuki wabyemeye ko mu Rwanda haba ibintu nk'ibi ngibi. Haleluya. Nawe rero yageze aho avuga ati niki kikundekesheje Mana yanjye, ko ndeba birenze. Haleluya. Ibaze uwo mubabaro yahuye nawo kubera jyewe nawe, ibyuya bigahinduka amaraso. Mwene data, Uyu mwami akwiye icyubahiro, uyu mwami akwiye amashimwe, uyu mwami akwiye gushyirwa hejuru. Uyu mwami icyo twakora natwe kugira ngo tumwereke ko ibyo yakoze tubiha agaciro, nuko twagerageza gukora ibyo ashaka n'ibyo ashima, nuko twagerageza kugarurira benshi ku gukiranuka, nuko twagerageza kubwira amahanga yose ubutumwa bwiza, bose bagahinduka. Igitambo yatambye kikagira umusaruro, kuko abazima si bo yaziye, yaziye abanyabyaha. Rero tugerageze kubwira abandi abari kure, tubabwire ubutumwa bwiza, abari kure tubasangisha inkuru nziza z'agakiza, kugira ngo nabo bahindukire basange umwami Yesu. Kuko umucyo waraje, nyamara abantu bakunda umwijima kurutisha umucyo, niko ijambo ry'Imana rivuga. Abo rero bari mu mwijima tubasange, tubabwire ko nabo Yesu yabapfiriye. Abarwayi tubabwire ko ku bw'aya mibyimba yazankwe umwami yakubitiwe ku musaraba babasha gukira indwara. Haleluya. Abihebye bari mu gahinda bumva batawe, abafite intimba tubabwire ko intimba zacu, imibabaro yacu ari byo yashenjaguriwe. Tubibabwire kuko hari abatabizi, tubabwire kugira neza ku mwami. Haleluya. Kandi tubabwire ko yazutse, kandi tubabwire ko ashobora byose, tubabwire ko ataheze mu mva. Erega yarazutse. Mwene data, Yesu yarazutse, ntabwo yaheze mu gituro, ariho kandi ngo azabana natwe. Yabwiye abigishwa ijambo ry'Imana muri Matayo 28, usomye icyo gice, hari aho yababwiye ati kandi ndi kumwe namwe, ndi kumwe namwe kugera ku mperuka y'isi. Uyu mwami ntabwo azadusiga, nubwo waba unyura mu bikomeye, nubwo waba unyura mu biruhije, nubwo waba unyura mu biguteye ubwoba, witinya kuko Yesu ari kumwe nawe. Witinya kuko yarangije ubwoba bwose, intimba zose, ibyago byose, amakuba yose yarabirangije. Witinya, Yesu ari kumwe nawe. Nawe ubuze amahoro, akira amahoro kuko Yesu yaragupfiriye ngo uzabone amahoro. Haleluya. Yesu ashimwe. Nawe uri mu mwijima, kanguka Yesu akumurikire kuko Yesu niwe mucyo. Hashimwe Yesu wadupfiriye, hashimwe Yesu wabaye incungu y'ibyaha byacu, hashimwe Yesu wadupfiriye ngo tuzabone ubugingo. Uyu mwami akwiriye ishimwe bene data. Haleluya. Gerageza rero kugendana nawe, gerageza gusoma ijambo ry'Imana, jya usenga. Gusenga kuturinda kujya mu moshya. Yabwiye abigishwa ati musenge mutajya mu moshya. Igihe yari ari kumwe nabo ku musozi yagiye gusenga, yitegura kunywera kuri icyo gikombe, yitegura kudupfira, yitegura biriya byago yari agiye guhura nabyo, ari amakuba, yagiye gusenga. Uzi ko gusenga gutuma tugira imbaraga zo kunesha ibyaha, gusenga gutuma tudakora ibyangwa n'Imana. Haleluya. Yabwiye abigishwa ati musenge tajya mu moshya. Abigishwa nabo ngo ibitotsi byari byababanye byinshi, ngo basinzirijwe n'agahinda. Yashoboka ko nawe waba usinzirijwe n'ibyago n'amakuba, ariko kanguka, Yesu niwe mahoro yawe, kanguka, Yesu niwe mucyo wawe. Kanguka usenge kugira ngo utajya mu moshya, utihakana umwami wawe. Abigishwa buryo basenga ntabwo bari kwihakana umwami. Nawe rero kanguka usenge, utajya mu moshya, utihakana umwami, udakora ibyangwa nawe. Gusenga gutuma tugira imbaraga. Burya nawe kujya gusenga ku musozi kwari kugira ngo agire imbaraga zo kunywera kuri kiriya gikombe. Haleluya. Imbaraga yakuye kuri uriya musozi nizo zatumye anywera kuri kiriya gikombe, arabishobora. Ntuzi ko yaratangiye nawe se guhangayika, kubura amahoro, kubera yuko yari mu mubiri nk'uwo ndimo, nk'uwo nawe urimo. Yasaga natwe, yari yambaye umubiri nkatwe, yari yakutse umutima. Ngo afite agahinda, yabwiye abigishwa ati afite agahinda kenshi, afite agahinda kenshi kenda kunturitsa umutima. Yari afite agahinda kenda kumuturitsa umutima, umubabaro wari umurembeje. Birashoboka ko mvugana nawe ukaba ufite agahinda kenda kuguturitsa umutima. Komera, Yesu yarakwitangiye kandi yarangije byose. Uhumurizwe no kumenya yuko Yesu yazutse, yarazutse, yarazutse mwene data, yarazutse. Imbaraga z'umuzuko ziguhesha amahoro n'umunezero kandi zizure ibyawe. Haleluya. Hashimwe Yesu. Rero ndaje nkubwira ngo hashimwe Yesu, hashimwe Yesu. Dufatanye gushimwa Yesu, dufatanye gushima uyu mwami wacu Yesu watwitangiye akaba incungu y'ibyaha byacu. Umwami Imana aguha umugisha. Wibuke gushima umwami uko ubonye uburyo yushima umwami. Uwiteka abaha umugisha. Akunzi ba Naweza aho muri hose, bari mu Rwanda n'abari mu mahanga, ndabizi ko Naweza ikurikirwa n'abantu bari mu mahanga yose. Umwami Imana yaraguye umurimo, ubu ngubu iri jambo hari abarikurikira bari hirya no hino. Mu kanya ndaje mbone za comments. Imana ibahe umugisha. Mwibuke gushima umwami, mwibuke kumuhimbaza, muharanire kumuhesha icyubahiro, muharanire guha agaciro ikiguzi yatanze ku bwanyu. Dufatanye kumuha agaciro ku gitambo yatambye ku bwacu. Umwami Imana abahe umugisha mwese, mugubwe neza kandi mugirirwe neza n'umwami muri byose, haze kwifuza kwanyu kose. Haleluya. Turagushima mwami wacu Kristo Yesu, turagushima ko watuzukiye, turagushima ko wadupfiriye, turagushima ko wabaye igitambo, waritanze kugira ngo tubeho. Kuba turiho uyu munsi ni imbaraga z'umuzuko, turiho koko we wapfuye, nuhabwe icyubahiro n'ikuzo. Kuzuka kwawe rero kwazukanye n'ibyacu byose, ushyirwe hejuru mwami wacu. Warakoze, warakoze kudukunda, warakoze kutwitangira, warakoze kutubera inshuti nziza, warakoze gutanga ubugingo bwawe. Ushimwe kutabonye yuko kugundira icyubahiro wari ufite mu ijuru ari iby'agaciro, ukitanga wanga kwizirikana ubwawe ngo wigumire mu munezero, uza kudupfira twebwe abanyabyaha, uza muri iyi si yo kubabara no gushinyagurirwa. Warakoze mwami Yesu, tuguha icyubahiro, nushimwe nuhimbazwe. Indimi zose zaturekura umwami, amavi yose agupfukamire, kuko ukwiriye icyubahiro, kandi wahawe icyubahiro, wahawe ubutware bwose ku isi ndetse no mu ijuru, kuko urabikwiriye, warabikoreye, kandi nuhimbazwe. Duhe imbaraga natwe zo kunesha, kugira ngo mwami Yesu igitambo watambye cye gupfa ubusa. Izina ryawe nirishimwe. Urakoze kumvise gusenga kwacu mu izina rya Kristo Yesu, amen. Bakunzi ba Naweza, shalom shalom.